mwongiye kwirirwa nshuti bavandimwe, twagarutse tuvuga ku birari by'insigamigani nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero twabarebeye umugani ugira uti ntibigira rutangira, ariko hari n'abajya kure bakagira bati ntibigira na rutangira. Ese byaturutse he? Ese byakomotse he? Turaje tubirebere hamwe. Uyu mugani abanyarwanda bawuca iyo babonye abantu cyangwa se abandi bari mu makuba ageze kure, barabibasiwe n'indwara yishe umuryango wose ukarimbuka, cyangwa se akaba ari ibibazo bibagwiririye, nibwo bagira bati ntibigira rutangira. Wakomotse rero ku mushambo rutangira w'induba ya Butare, aho ni mu Bwanacyambwe, aho nyine hakaba muri Kigali wahasaga mu mwaka w'igihumbi 1700. Icyo gihe hari ku ngoma ya Cyilima Rujugira, wakaba yarasimbuye ku ngoma Karemera Rwaka Rwaka rwa Yuhi Mazimpaka. Uyu Rwaka rero akaba ariho abaka bakomotse. Ibi nabyo rero tukazaza kubirebera hamwe uko yaje kujya ku ngoma atariwe nyirayo. Ingoma rero ikaza kumurasa ngo dore ko ngo yaje kumutera guhuma, nuko bikaza kumuviramo kuvaho, hanyuma agasimburwa n'uyu Cyilima Rujugira. Icyo gihe rero Karemera ngo yari afite umugaragu akitwa Rutangira. Rutangira rero agatura induba mu Bwanacyambwe, ngo yari yaramugize umutware we wo mu butoni. Haciyeho iminsi rero Rwaka arahuma, ndetse na nyina Rukoni arasara. Rubanda bavuga ko ingoma yabarashe. Abiru na Rubanda babonye ko Rwaka ahumye na nyina gasara, batumira kuri Rujugira ngo aze kwima ingoma y'u Rwanda. Yari yarahungiye se rero mu Gisaka, hamaze kwica imfizi ye yitwaga Ruhashya. Rujugira amaze kugera mu Rwanda baramwimika, bamwita Cyilima. Amaze kwima se Mazimpaka aratanga. Nuko amaze gutanga rero muramwibuka Rutangira wari umutoni kwa se, asigara ari gutegeka urugo rw'ibwami n'umuryango we, ndetse akaba n'umukuru w'abashambo. Abo rero ngo bari barakize baradendeza, Rujugira nawe aramureka, amurekera ubwo butware bwe. Kera rero abantu bari abatoni bwami ntabwo baburaga abanzi, bagahora babashakira ibirego, yewe bakifuza yuko banyagwa. Niko byagenze rero kuri Rutangira. Ngo rimwe rero Abarundi batera u Rwanda, batera bari kumwe n'umutware wabo witwaga Mutaga. Aha akaba ariho Rutangira nawe yaje kuba yanyagwa, dore ko abantu b'ibwami bamwangaga, bahoraga bamurega, bakamurega ku mwami ariko bigafata ubusa. Bukeye Abarundi barikora batera u Rwanda, bayobowe n'umutware wabo Mutaga, akaba ari yatabaye mu by'ubwiru. Nuko Mutaga rero yambara inkindi ajya kwitabara. Ageze ku rugamba arukomerekeramo, akomeretswa n'umunyarwanda wari warigize kumwica ariko biranga. Uwo munyarwanda rero ni Rugira Rwashaza w'Intora mu Bwanacyambwe. Uyu munyarwanda ngo akaba yari yibye mu kiraro, baramufata bamushyira Cyilima ngo amuhane, nuko baramuboha. Ingoyi imaze kumurembya ati nimundekure nigure. Bati urigura iki ko ntacyo ugira? Abwira Cyilima ati mumuheto n'imyambi nanjye nzakwicira Mutaga. Cyilima arabimwemerera, baramubohora, bamuha umuheto n'imyambi aratabara. Nuko urugamba rero rw'Abarundi n'Abanyarwanda rurasakirana. Rugira rero wari wiyemeje kwica Mutaga ahubirana n'abandi bari bavuye gucurangisha, arahagarara araruhuka, abaza abandi ati Mutaga ari he? Mutaga aramwumva, asohoka mu rugamba afite ingabo ye rwamu rw'abahizi n'amacumu abiri. Ingabo ayishinga hagati y'ingamba zombi ati ndahari sembyariye Imana bibero bikingira abarwanyi. Rugira aba yatamitse umwambi ararekera, ingabo ya Mutaga arayahuranya amurasa mu gituza. Mutaga ati yifungurire, yaraye kandi irataha kure rwamu rw'abahizi. Rugira yungamo amurasa umwambi mu kibero utunguka mu kindi arajamisha, nuko Mutaga araca. Kera rero iyo urugamba rwabaga urwari rwo rwose, habaga abavuzi b'amacumu, hakaba igitaramo, ndetse n'abagabo bakaza kwivuga imyato. Bavaga ku rugamba rero bakaza ibwami, hakaba igitaramo, nuko bakabona ibigwari, yewe n'intwari zigahembwa. Mutaga rero aba araneshejwe, ingabo z'u Rwanda zohereza abavuzi b'amacumu, abagiye kuvuga amacumu abanzi barutangira babagambanaho bati nimugende muvuge yuko abanyarwanda bose babaye intwari. Bakaba bavuze ubutumwa neza, yewe bakanivugana Mutaga, ariko
Rutangira akaba yabaye ikigwari muri bose. Abavuzi b'amacumu rero nkuko babigambanye baragenda babigira batyo. Kirima byumvise akubitiraho n'ibindi birego basanzwe bamurega. Biramurakaza aratsira. Ingabo ziratabaruka barari nkera barahiga barahigura. Rutangira agiye guhiga baramuseka bati: "Uyu arahiga ibiki?" Inkwenene bayivaho bose bamuha urw'amenyo bavuga ko ntacyo yigeze akora ku rugamba. Kirima ati: "Uretse no kugira ubwoba uyu nguyu ntacyo yaramaze n'imirimo y'ibwami yaramunaniye." Bahiraho rero baramunyaga ibintu bye byose bigabanwa n'abandi b'ibwami. Nuko Rutangira rero amaze kunyagwa ahinduka umukene karahava. Bene wabo babashambo nabo bose ibyabo biranyagwa kubera ko yari yamaze kugambanirwa ibwami. Abashambo bose binduba baratindahara, abana, abagore ndetse nabi wabo bose baba bakene nuko bamuvaho. Rubanda rw'induba rero babifatiraho umugani, nuko bajya bahura bakabazanya bati: "Ese abashambo b'induba bose bari bagizwe na Rutangira, iyo akenye abandi bose bahinduka imbwa?" Ibyo mu bashambo bimaze kuba umwaku, rubanda babifatiraho. Babona abantu bari mu makuba bati: "Ibyabo bigiye kuba nyomberi, ntibigira na Rutangira." Aha rero babikurizaho uyu mugani nkuko tubibonye, kuko Rutangira niwe warubagize, niwe warubafite abashambo, hanyuma nawe aranyagwa bivuye ku kagambane k'ibwami. Ubwo rero Rutangira amaze kunyagwa biba iherezo rya byose. Nuko rero biba insigamigani nkuko twabibonye, barabyandika natwe turabisoma. Naha rero ducumbikiye umugani wacu wibazaga aho byaba bituruka, cyangwa se ukumva umuntu akoresheje iri jambo ariko mu byukuri ntumenye aho ryaturutse. Rutangira ni izina n'umuntu, kimwe nuko twabonye indi migani yose yabanje. Aha rero tukaba twabashishikariza gusoma no kumenya ikinyarwanda. Niba uri mushya hangaha, twandikire muri comment udusaba umugani tugushakire tugusomere, kandi wibuke gukanda kuri subscribe kugira ngo ujye umenye imigani yacu uyimenyere igihe. Murakoze. Ibirari by'insigamigani byo nakagaruka. Tubibutse ko iyi migani tuyisoma mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani, kikaba ari igitabo cya Ministeri y'Uburezi cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha.